ibidukikije, inkingi y'iterambere rirambye. Buri wese afite inshingano yo kubungabunga ibidukikije. Yaba amazi, umwuka duhumeka, isanzure, ubutaka, ibishanga, amashyamba, urusobe rw'ibinyabuzima n'ibindi bifitanye isano nabyo. Ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye ni ikiganiro cy'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA. Ikaze nshuti z'ikiganiro ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye mutegurirwa n'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA ku bufatanye na Minisiteri y'ibidukikije cyanone. Ku mugabane wa Afurika, imyuka ihumanya yoherezwa mu kirere 42% nituruka mu bwikorezi bw'ibintu n'abantu. Iyi myuka iri mu bitiza umurindi impindagurikire y'ibihe, ari byo bigira ingaruka haba ku buhinzi, ubuzima, ubukungu n'ibindi bitandukanye. Mu Rwanda ho, mu mibare yagaragajwe na Minisiteri y'ubuzima mu mwaka wa 2013, bagaragaje ko mu mwaka wa 2012 abana bari munsi y'imyaka 5 ababarirwa ku muzandengo ya 22% babuze ubuzima biturutse ku ndwara ziterwa n'ihumana ry'umwuka duhumeka. Bimwe mu bizi imbere mu byangiza umwuka duhumeka ni imyuka ihumanya ikirere ituruka mu bwikorezi bw'ibintu n'abantu. Ibi bikagaragara cyane mu mijyi, kuko ariho hari uruhurirane rwinshi rw'ibinyabiziga bikoreshwa muri ubwo bwikorezi, bikoreshwa n'ibituruka kuri peteroli, mazutu na essence kugira ngo bibashe kugenda. Ibi biri mu byatumye ku mugabane wa Afurika hatangizwa ikiswe Africa Mobility, ubu akaba ari ubukangurambaga ku bihugu bugamije kubikangurira gushyiraho uburyo buhamye bw'imikorere y'urwego rw'ubwikorezi bw'ibintu n'abantu cyane mu mijyi, bugakorwa ku buryo hagabanywa iyo myuka ihumanya yoherezwa n'ibinyabiziga. Ni gahunda u Rwanda narwo rwitabiriye, ndetse hari byinshi bimaze kugerwaho mu ntumbero yo gushaka ibindi binyabiziga byasimbuzwa ibikoresha essence na mazutu no kwagura ibikorwa remezo. Muri iki kiganiro turarebera hamwe icyo u Rwanda rumaze kugeraho, ingamba ziteganyijwe gushyirwa mu bikorwa, ndetse n'uko abanyarwanda bakwiye kwitwara muri rusange. Ikaze. Ubwikorezi bw'ibintu n'abantu ku mugabane wa Afurika nibwo buzi imbere mu kohereza imyuka ihumanya ikirere myinshi ugereranyije n'ibindi bikorwa. Mu bushakashatsi bwakozwe n'ikigo mpuzamahanga cy'ingufu muri 2015, bwagaragaje ko ibi biterwa n'umuvuduko w'iterambere imijyi myinshi yo kuri uyu mugabane iriho, ndetse n'ubwiyongere bw'abaturage muri iyo mijyi, ariko n'umubare w'ibinyabiziga bikoresha mazutu na essence urushaho kwiyongera. Ibi biragira ingaruka nyinshi ku bukungu, ubuzima, ubuhinzi n'ibindi bitandukanye. Ibi byakomeza kwiyongera hatagize igikorwa. Ingingo ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije REMA kivuga ko yashingiweho hatangizwa gahunda ya Africa Mobility. Ubushakashatsi burimo buragaragaza ko imihindagurikire y'ibihe n'ihumana ry'ikirere ririmo riterwa hanini n'imyuka iva mu binyabiziga bikoreshwa mu itwara ry'abantu n'ibintu. Ibi rero bigatuma hashyirwaho ingamba zituma iyo myuka yangiza ikirere igabanuka. Ikindi ni uko iyi myuka ntiyangiza ikirere gusa, irimo iragenda igira n'ingaruka ku mibereho y'abantu mu buryo bugari, itera indwara z'ubuhumekero abantu b'ibyiciro binyuranye, guhera ku bana, abakuze, abafite izindi ndwara zitihanganirwa. Iyo bahuye n'ikirere cyanduye, cyandujwe n'imyuka iva muri ibi binyabiziga bikoreshwa mu itwara ry'abantu n'ibintu, biragira ingaruka ku bukungu bw'isi muri rusange n'ubuzima bw'abantu. So ibi rero birimo biratuma imbaraga nyinshi zishyirwa mu guteza imbere no gushyigikira transporo itanduza ikirere. Mu Rwanda, mu bikorwa byohereza imyuka ihumanya mu kirere, ubwikorezi bw'ibintu n'abantu bwihariye 13%. Ubitegeko nimero 18/2016 byo kuwa 18/5/2016 rigenga uburyo bwo kubungabunga ubwiza bw'umwuka no gukumira ihumana ry'ikirere mu Rwanda. Ingingo yaryo ya 9 igena ko ibikoresho by'ubwikorezi bikorera mu Rwanda bigomba gukorerwa igenzurwa hagamijwe kugenzura imyuka ihumanya bisohora. Hejuru y'ibi, Minisiteri y'ibikorwa remezo ivuga ko hanashyizweho ingamba zunganira iri tegeko, ndetse hanashakwa bimwe mu bikoresho by'ubwikorezi byasimbuzwa ibikoresha essence na mazutu mu Rwanda. Icya mbere, nk'uko mushobora kuba mubizi, dufatanije n'abikora ku giti cyabo, hari kuzanwa ibinyabiziga bikoresha umuriro. Ndatanga urugero rw'amamoto. Amamoto amaze kuba menshi, tumaze kugira amasosiyete menshi y'abikora ku giti cyabo, yamaze kuzana moto zikoresha umuriro. Bakoze igeragezwa
ubu ngubu noneho bageze aho batangiye no gushaka amafaranga yo kugira ngo babashe guha abantu benshi moto zikoreshwa zikoresha amashanyarazi. Rero uretse nabo ngabo hari n'ibindi bigo byazanye imodokari. Hari bita Victoria Motors ifite imodokari 66, harimo Volkswagen ifite golfe zikoresha umuriro enye, bari gukora igeragezwa nabo kugira ngo noneho n'imodokari zize. Ikindi dufatanije na minisitiri ishinzwe ibidukikije, hari kurebwa uburyo hagabanywa imodokari zishaje, imbaraga rero zizashyirwa mu gukora icyo bita bino twitanga ni controle technique, ku buryo imodokari zigiyemo zipimwa hagendewe ku bipimo mpuzamahanga. Mu Rwanda kandi hanashyizweho itegeko rigena kongera imisoro ku binyabiziga byakoreshejwe, hagenderewe guca intege ubwiyongere bw'ibinyabiziga bishaje byinjizwaga ku butaka bw'u Rwanda. Iri tegeko rigena ko ikinyabiziga kizamurirwa umusoro bashingiye ku myaka kimaze gikoreshwa. Hejuru y'ibi hanashyizweho amabwiriza mashya arebana n'ubuziranenge bw'ibyo binyabiziga bizanwa mu Rwanda. Aya mabwiriza ikigo gishinzwe ubuziranenge RSB kivuga ko agendera cyane ku bipimo mpuzamahanga byerekana ubuziranenge bw'imyuka isorwa n'ibinyabiziga. Amabwiriza mashya arebana n'ibinyabiziga avuga yuko ibinyabiziga byinjira ku butaka bw'u Rwanda cyangwa se biri ku butaka bw'u Rwanda bigomba kuba byujuje ibipimo bikunze kwita IROFO. IROFO ni igipimo cyashyizweho muri za 90 gituma tubasha kumenya ngo ikinyabiziga runaka cyujuje ubuziranenge mu birebana n'ibyuka gisohora. Aha rero murabizi ko imodoka yashoboraga kwinjira mu gihugu ifite imyaka 20, ifite imyaka 30, ariko ibipimo by'ubuziranenge ahenshi twasangaga ari ikibazo gikomeye. Niyo mpamvu twabashije gushyiraho aya mabwiriza y'ubuziranenge akazanadufasha dufatanyije n'izindi nzego gukomeza kureba ubuziranenge n'ihumanywa ry'ikirere n'umwuka duhumeka umunsi ku wundi. Ni ingamba zafashwe, ubu hari zashyizwe mu bikorwa ndetse n'izindi zikinozwa, gusa intambwe imaze guterwa iragaragara. Ibi ni ibigaragazwa cyane n'abaturage batuye mu mujyi wa Kigali baturiye imihanda bakunda kwibasirwa n'imyuka ihumanya isorwa n'ibinyabiziga. Kuri ubu baravuga ko hari icyahindutse nubwo hari ibitaranozwa neza, bagasaba ko byashyirwamo imbaraga. Leta yacu yabyitayeho cyane, tubona hari ikintu cyagiye gisa nk'igihinduka ariko ikibazo kiracyahari. Nubwo tutasiba kuvuga mu gukora imihanda, gutera ibiti byinshi cyane bishobora gutuma abaturage bashobora kubona umwuka mwiza bahumeka, ariko ibyo bintu mbwiye ngo mbigereranye ku buryo bubiri ntabwo wabigereranye, kuko hari ikintu cyahindutse ku buryo bugaragarira amaso ya buri wese. Ku bufatanye n'abikorera, Leta y'u Rwanda yatangije gahunda yo gukoresha ibinyabiziga bikoresha amashanyarazi bigasimbuzwa ibikoresha esanse na mazutu. Muri byo ibinyabiziga bya moto n'ibyi gahunda imaze gufata intera ishimishije, aho mu Rwanda hari ibigo bitatu by'abikorera birimo Ampesade, Safi ndetse na Rem byazanye za moto zikoreshwa n'amashanyarazi. Ubu nyinshi zirakoreshwa mu gutwara abantu ibizwi nka taxi moto. Usibye no kuba zitangiza umwuka duhumeka, abazikoresha bo bahamya ko zinabungura kurusha izari zisanzwe. Ni impinduka zatumye n'abagikoresha zidakoresha amashanyarazi bumvikana bavuga ko nabo intego ari ukuzisimbuza. Iyi moto ikoresha umuriro w'1500 ku munsi, uwabo wakabije ugakoresha amafaranga 1700, mu gihe iri ikoresha peteroli uko nayo itwara ngagakoresha esanse 5000 cyangwa 4500, ku buryo nubwo babaza barabazitwara bagusobanura bakubwira ko batashobora kujya munsi 1500 cyangwa se 5000. Rero natwe ngira ngo bamaze kubidukanga no kubitubwira twarabyishimiye. Hari ibintu byinshi twabonye bya birimo inyungu. Ibyo byose kuri izi moto zacu izingizi idusaba amavuta ya moteri, bikadusaba kunywa esansi, bikadusaba kuzakoresha ibindi byuma. Ibyo byose uko bisaza naho bijya, ntekereza ko byose bigenda hari ikintu byangize mu migezi, ayo mavuta yaguye hasi. Ndumva rero ubwiza bw'izi moto barimo batuzanira nge ndabushyigikiye, ndanabutegerezanyije, mfite n'amatsiko yo kuzabona nyicayeho nyitwaye. Imodoka zikoresha amashanyarazi nazo ubu mu Rwanda hamaze kugera ibigo bibiri
Victoria Motor ndetse na Volkswagen nabo batangiye igerageza ry'izo modoka ndetse ubu bibigo bimaze kugeza imodoka zisaga 64 ku butaka bw'u Rwanda zikoresha amashanyarazi baracyari mu igerageza gusa inyigo yakozwe na Ministeri y'ibidukikije ikigega fonerwa ndetse na Ministeri y'ibikorwa remezo yagaragaje ko bishoboka cyane ko ibinyabiziga haba moto ibikoreshwa mu bwikorezi no kuvuga bus ndetse n'amavatira akora mu buryo bwa taxi yasimbuzwe ibinyabiziga bikoresha amashanyarazi ku rundi ruhande ariko hari no gutekerezwa uburyo abantu bakwitabira gukoresha imodoka rusange aho gukoresha izabo bwite iyi ni gahunda ministeri ishinzwe ibikorwa remezo mu Rwanda ivuga ko basanze ubwiyongere bw'imyuka ihumanya ituruka mu binyabiziga cyane ibi bikagaragara mu mujyi wa Kigali biterwa hanini n'ubwinshi bw'ibinyabiziga abantu batunze ku giti cyabo inzira imwe ishoboka yo kugabanya ibyo binyabiziga harimo gukoresha ibinyabiziga rusange ndetse kubu ibisabwa kugira ngo iyo gahunda ishyirwe mu bikorwa byatangiye gushyirwa mu ngiro ntabwo abantu bazategekwa kugenda n'imodoka hari mu buryo bwa rusange ahubwo hazashyirwaho kunoza bwa buryo gutwara abantu ku buryo bwa rusange ku buryo umuntu yumva ko atagikeneye kugira gute kugenda n'imodoka ya bwite rero hari gutekerezwa uburyo hashyirwaho inzira zihariye zo bita dedicated bus lanes izo rero zizafasha abantu cyane cyane bakoreshaga ibinyabiziga byabo kugira ngo bagire gute bakoreshe bwa buryo bwa rusange mu gihe abantu bazabitabire kugenda n'imodoka za mu buryo bwa rusange hazagabanuka ibintu byinshi ya bintu bya mubyigano y'imodoka uzagabanuka bityo na ya myuka ijya mu kirere igabanuke kandi ibinyabiziga ko byagabanutse bikaba bikeya nabyo bizatuma ya myuka ijya mu kirere ihumanya ikirere ikagira ingaruka ku buzima bw'abantu bwabo mu nzira z'ubuhumekero cyangwa se no ku bidukikije nazo izo ngaruka zizagabanuka kubera iyo myuka nayo izaba yagabanutse bitewe n'uko umubare abantu bakoreshaga imodokari no kuvuga ngo iyo esanse na mazutu yatwikoga kugira ngo imodokari zigende nayo izaba yagabanutse ni ingamba zifatwa ku rwego rwa leta gusa kugira ngo zinozwe ndetse zinagere ku ntego birasaba ubufatanye n'izindi nzego ndetse n'abaturage muri rusange ari naho ikigorema gishingira gisaba umusanzu w'abaturage umuturage usanzwe ugenda n'igare cyangwa wigendera n'amaguru adafite ikinyabiziga cyanduza ikirere yadufasha gukora muri bimwe bituma n'ubundi myuka yagiye mu kirere igabanuka nko gutera n'urugero ibiti aho atuye ibi biti bidufasha kugabanya imyuka yanduza ikirere aho yabivuye hose private sector na investment abangaba twabasaba gushora imari yabo muri uru rwego rw'ubwikorezi bw'abantu n'ibintu gukoresha amashanyarazi kugira ngo izi kampani enye dufite ejo cyangwa ejo bundi zizaba icumi bive kurinda umujyi wa Kigali bijye kurinda ubuso bugari bw'igihugu cy'u Rwanda ikindi nuko bimwe mu migirire yacu dukwiriye kubihindura hari imigirire dufite aho yo mu gihe tugiye mu birori usanga ujya mu duka yawe nkajya mu yanjye ndakajya muye kandi tugiye ahantu hamwe tuva ahantu hamwe buriya uramutse muparitse eshatu mukagenda muri imwe mwaba mutanze umusanzu munini mu kurinda ihumana ry'ikirere niba aho wari gutega moto wari kuzinduka ukanagenda iminota itanu mbere ukaba wagenda n'amaguru cyangwa ugafata igare ukagerayo ibi nabyo ni umusanzu ukomeye mu kurinda ikirere n'umwuka duhumeka ibi wari ubizi se ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima WHO rivuga ko ku mwaka byibura abasaga miliyoni 4.6 by'abantu bapfa ku isi biturutse ku ngaruka ziterwa n'umwuka wanduye duhumeka mu gihe ku mugabane wa Afurika ho ku mwaka abasaga 780,000 ari bo bapfa biturutse ku ngaruka ziterwa n'ihumana ry'umwuka duhumeka kugeza ubu imyuka ihumanya ikirere iterwa n'ibikorwa bya muntu muri Afurika ituruka mu binyabiziga niyiza ku mwanya wa mbere ikiganiro ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye cyanone mutegurirwa n'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije rema ku bufatanye na Ministeri y'ibidukikije mu nyemerere tugisoreza naho ubutaha ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye buri wese afite inshingano yo kubungabunga ibidukikije yaba amazi umwuka duhumeka isanzure ubutaka ibishanga amashyamba urusobe rw'ibinyabuzima n'ibindi bifitanye isano nabyo ibidukikije inkingi y'iterambere rirambye ni ikiganiro cy'ikigo cy'igihugu cyo kubungabunga ibidukikije rema